Vatikani yubatse kwirindi. Vatikani barayubatse kwirindi. Noneho kiriya gice cya Vatikani niho hari n'irimbi rya kera ryashingurwagamo abantu hari i Roma, icyo bitaga ntago hamaze n'imyaka myinshi pe, kuko numva nko mu arangije kuhava niho hajemo ibintu by'imyigaragambyo, ibintu bya politike. Papa nava abapapa baranimuka bava mu gihe 1309 barimuka bava n'i Roma bajya mu Bufaransa. N'umupapa wa Papa Karemani wari wa gatandatu yagize umukaridinari umwana w'imyaka 8. Ari karidinari amugira umukaridina, afata umwana w'imyaka 8 amugira umukaridinari. Ibigo byacyo za regeza doko ni ikigo ahubwo ntiye n'amatsiko bagira Rwanda Revenue barasoresha, ntabwo basora. Vatikani ntabwo isora. Vatikani iri mu bihugu niba atari nacyo gihugu cyonyine kitemere gutanga financial data muri IMF, ntabwo cyemeye gutanga muri aho urazi ko munaresha ari umwami, umwami ava hari ukapfuye, bivuga ngo ubutegetsi bwa papa avaho ari ukapfuye cyangwa yeguye. Bakumva bari gutura igitamba cy'ukariza ngo uyu umubiri wanjye yari amaraso yanjye ngo muryeho ngo mujye munyibuka, agahita bajya kubwira umwami bati noneho ibintu abantu badukanye ibintu ngo bari kurya umubiri w'umuntu ngo bari no kunywa n'amaraso ye. Icyo kintu rero aribwo kintu yabahoye cyane. Twongeye kubasuhuza aho muherereye hose, tunabashimira ko mukomeje kubana natwe, mukomeje kutwereka urukundo kuri ku biganiro cyangwa se ku bumenyi turi kugenda tubaha. Twagarutse rero nanone twagarutse na Charire, umeze ute amakuru? Turashima Imana. Ikibazo abantu bakomeje kugushimira ku bumenyi uri kubaha cyangwa se ku busesenguzi uri kubakorera, bigatuma hari byinshi bagenda bunguka. Uyu munsi nifuje ko tugaruka kuri Vatikani, muri nkuko twabivuze ko ku madini tuzagenda tubahereza wenda aho ubumenyi cyangwa se ku nkomoko cyangwa se ku bindi bintu bigiye bitandukanye. Urabyumva gute? Ahubwo se mbere ko dukomeza ku biganiro bindi bishize, nta nyunganizi bari kuduha, bari ibyo batwunganira, hari ibyo badukosora, suruse z'inkuru ziba ari nyinshi, hari abantu bagenda baduha ibitekerezo bari kubyandikamo, batwunganira bari no kudukosora, kuko ushobora kuba wenda warasomye iki gitabo kindi kivuga ibitandukanye n'ibyo twavuze, ukaduha inyunganizi n'ubumenyi bwo kungurana ibitekerezo. Ntabwo ari ukwigisha, ntabwo ari bya bintu byo kuvuga ngo ni nukwigisha biri abusori cyangwa ni amahame, niko ari ihame. Uvuga uti nawe hari ahandi wakuye suruse yawe ukayitwunganiramo, cyangwa cyangwa wazaba hari nawe ukaza tukaganira, cyangwa se nawe uko byumva ukabishyiraho hasi muri comment, abantu bakungurana ibitekerezo, ntabwo ari amahame hano ari kwigishwa. Ndumva nako nashaka kongeraho ubundi warumbajije, naho nditeguye ikiganiro waruvuze cyerekeranye na Vatikani, nta kibazo twaganira n'abantu badukurikira. Urakoze cyane. Nange uko mbyumva nyine ni nko kungurana, ntabwo ari ukwigisha cyangwa se iki, mu kwigisha nyine haba nko kungurana ibitekerezo cyangwa se gukosorana. Nk'uko wari ubivuze, reka dutangire. Ariko mbere yuko dutangira, niba utarakora subscribe wowe udukurikiye, niba ari ubwa mbere uri hano, kanda subscribe, kanda ako kantu ko ngako gatukura kugira ngo ujye ubasha kubona ibyo tukugezaho byinshi bitandukanye. Natangira nkubaza Vatikani. Vatikani ni intara, ni igihugu, ni iki? Vatikani muri ni iki muri make? Urakoze. Impamvu uyu munsi tuvuze kuri Vatikani ifitanye isano n'ikiganiro kimaze iminsi dukoze kiracyanye n'amadini. Twavuze ko tuzagira tukagaruka kaparika kiriya kiganiro kwari ukunyuramo mbese nka introduction generale, ku gutanga ubumenyi rusange kunyuramo tutagiye kuri kaparika. Ubu noneho twatangiye cya gice cyo dushobora kugenda tuvuga noneho ku myemerere cyangwa se ku idini rimwe tukarisesengura ukwaryo, mpaka dukoreye ku madini yose ashoboka. Ubu twatangiriye ku idini
ribamo abantu benshi, ryayubatswe n'abantu benshi mu bakirisitu, idini ryitwa Gatolika. Idini ryitwa Gatolika ugiye kurivuga rero ntabwo ritandukanya n'ikintu cyitwa Vatikani. Impamvu tugiye guhera kuri Vatikani, tugiye kuyiheraho tutavuze tutayibanze kuri Gatolika, tugiye kubanza twavuga ka Vatikani uburyo bwayo bwihariye. Vatikani ifite amateka yo ku giti cyayo na Gatolika ikagira yayo, nubwo bihuye cyane, nubwo utabitandukanya, bifitanye isano cyane cyane ihagije, ariko biba byiza tubanje twayisobanura ukwayo. Kuko Vatikani bibajije niba ari igihugu, intara cyangwa umujyi, Vatikani ni ibintu birenze kimwe. Vatikani bwayo ni igihugu, ni umujyi, ikaba n'icyicaro gitagatifu cya Kiliziya Gatolika. Urumva ko ari ibintu byinshi. Ubwo muri make ni byose, ni umujyi, ni igihugu, ni icyicaro gikuru. None se iherereye mu Butaliyani, wenda nk'uko abantu bamwe babizi, ni igihugu se kiri mu kindi? Yego, Vatikani ni igihugu, ari igihugu kiri mu kindi, ariko si uko byatangiye. Yitwa igihugu kiri mu kindi ni ntabwo ari ibya kera cyane, ariko byaje kurangira ari igihugu. Ubu ni igihugu kiri mu kindi, ni igihugu kiri mu Butaliyani. Niba si kiri no mu gihugu gusa, kiri no mu murwa mukuru w'icyo gihe muri Roma imbere. Ni kapitale y'abagatolika, urumva niho papa ari. Ikabiro none muri kapitale y'abataliyani Roma. Ibyo bintu subwo bisobanuye bite byi? Ukuntu bisobanuye, bitangirana n'amateka ya y'idini Gatolika. Vatikani yo nk'umusozi yahozeho, ndi mu misozi, ntabwo ari umusozi igize Roma. Roma uzi ko kera bayita, n'ubone ko kimeze, ariko ari umujyi w'imisozi irindwi, niko uwo Roma bayita. Ariko na Vatikani ni agace kari muri Roma, ariko katari muri ya misozi irindwi igize Roma. Imisozi irindwi igize Roma irazwi, ariko niyo ni agace kari iruhande hakurya iryo kari kihariye. Uburyo yaje kuyisanga iri hariya inakomeye, iri no mu gihugu mu kindi, ibintu bya kera cyane, buriya nko mu kinyejana cya mbere, hari ahantu h'igishanga h'ibyondo, kubera hegeranye n'umugezi witwa Tiberi. Noneho hari umugore witwa Agrippine, yari nyina wa Empereri bita Caligula, aza kuhakora nka jaride, ahantu kuhagira nk'amajaride, kugira ngo muri baze y'uwo musozi, aho umusozi utangira hashyira amagardens. Numva abaroma ni abantu bakunda ibintu by'amajaride cyane. Noneho no kuri uwo musozi muri rusange, n'abahungu be bo bitaga abo ba Caligula, abami bakurikiyeho bita ba Claudius na ba Nero, ibyo bintu umwami byo Agrippina yaratangiye, umwami kazi cyaza nyina umwami baza kubisoza, birangira ahubwo noneho bahashize ubusitani kuri Vatikani, hafi ya yose ubusitani bwaje kwitirirwa Nero. Kuko Nero niwe wabusoje cyane, wabugize neza, baza kubwita Sacca of Nero. Niho hakorerwaga ibirori, niho haririmbaga hitorezwaga indirimbo zaririmbwe, doko niho hakorerwaga imikino itandukanye yo gushimisha ibwami. Yewe hanavugwa ko ariho Nero wa wundi waje gukora ibara akica abakirisitu, bivuga ko ari naho yiciye abakirisitu cyane, cya gihe imitotezwa ry'abakirisitu. Ubwo nuvuga ko Vatikani yubatse ku mibiri cyangwa se ku maraso y'abakirisitu bazize Kristo? Yego, buriya Vatikani yubatse ku irimbi. Vatikani buriya yubatse ku irimbi. Noneho kiriya gice cya Vatikani niho hari n'irimbi rya kera ryashyingurwagamo abantu hari i Roma, icyo bitaga bayishagamo necropolis ya kera cyangwa se cemetery, irimbi bashyinguragamo. Niho hari ibintu byinshi, hari n'ibishushanyo byahariwe Imana basenga, ibyo bitaga za siberi n'ibindi. Ariko hariya kuba Vatikani hariya ingoro yubatse iriya Saint Basilica, iriya iri hejuru y'irimbi,
kandi baranabyemera ko iriya ngoro yubatse muri iryo rimbi ry'abakristo Kristo bahapfiriye harimo bavuga ko hariho yubatse neza neza ariho noneho hanashyinguye Petero w'intumwa ya Yesu nabyemera ibyo bintu ndumva hari ahahinjiwe dok iriya ntuza iriya ngoro iri hejuru y'irimbi uretse gato Petero umwe wihakanye Yesu nuko ari cyo mu munsi ho ngo Petero ntabwo kinazweho wavuga mu bintu byose yakoze yari kwihakana Yesu niwe naciye n'ugutwi afatwa nk'umubishop wa mbere wa Roma cyangwa se papa wa mbere ubwo niho ashyinguye bavuga ko ashyinguye hariya muri bazilika oyaho yubatse neza neza ubwo bavuga uti yahubatswe ati kwa tukivuga impamvu yaje kwisanga ikomeye Vatikani kandi y'abahantu hasanzwe gutyo noneho ubwo mu itotezwa ry'ibinyejana byinshi n'abami batandukanye bitwa ba domisiya bahohotera abakristo cyane haje kwaduka umwami mu kinyejana cya kane Pereri tutabwita umwami ntabwo baga basanga Pereri witwaga Constante wa mbere uriya niwe waje kugirira impuhwe abakristo yemera idini kurya naryo ryagira uburenganzira mu miyoborere y'igihugu mbese abakristo niho bakisanzura iyo myemerere mishyashya igihugu kikayiyoboka bifatwa nk'idini ry'igihugu noneho niwe waje no gushyiraho no kuyobora inama igenderwaho amahame yose agenderwaho n'abakristo hafi yabo ntabwo ari kiza gatolika gusa amadini hafi ya yose hari ibintu byinshi agenderaho byashyizweho n'inama yayobowe yo bita nisikrid yabereye inisea nyine banza muri za Turukiya niho hashyizeho amahame shingiro y'ubukristo muri icyo gihe niho bemerewe ko Yezu ari umwana w'Imana niho bemereje ibintu byinshi niho babyemereje noneho uwo mugabo ni nawe wubatse urebye ko ari agasozi abonye ahantu bahije sinzi impamvu yahubatse kiliziya ariko abonye hejuru y'aho hantu ho biciye abantu niho yubatse kiliziya mbere ya Vatika buriya kiliziya ubona hariya nubwo aje kuvugururwa mu zizajya 1515 na za 1500 ikaba iyo tubona ubu ariko umuntu wayitangije urusengero rwubatse kiliziya yubatse bwa mbere ni Constantin yubaka kuri uriya musozi wa Vatican ariho yagumye kugeza imyaka 1500 aba ariho ivugururirwa iri kugeza na n'ubu ubwo rero naho Vatican yaje kuba icyicaro cy'ubukirisitu kugeza na n'ubu reka dutangire wenda turebera hamwe impamvu zateye ko nyine iba icyicaro cya Katolika cyangwa se impamvu zatumye ibona niba nabyita nk'ubwigenge urumva ni igihugu kiri mu kindi ariko eske kiri kontrola cyangwa gikontrolwa n'abataliyani n'igihugu cy'abataliyani kiriya gihugu kirigenga ukwigenga ariko nabyo ntago bije nonaha byahari igihe byagoranye barangije kwemerwa nk'idini mu gihugu mu gihe cya Empire Rome hari igihe cyageze papa aba akora nk'umunyapolitike nawe hagira leta ayobora icyo bitaga papal states nawe agira leta ayobora papal states nuvuga ngo yayoboraga era Vatican kari agace gatoya na gatoya rwaburiya ne hegitari zitarenze 40 zingahe noneho hari n'izindi leta ziruhande hafi ya Roma za Roma yayoboraga ziyobora zibereye guverineri umva umunyapolitiki aziyobora imara nk'imyaka myinshi hafi igihumbi kugeza aho byije kuvangavanga Empire Rome yarashwanyaguritse haza aho ubwami bw'abataliyani mu kinyejana cya 19 gutyo nibwo yaje kuzamburwa izo leta ubwo papa yaje kuzamburwa gutyo kugeza mu 1929 ubwo hagati aho mu kinyejana cya 19 hagati ya 1800 papa rumba yabanye nabe n'ubwami bw'abataliyani pe nibwo byashwanye cyane
bakenda no bakava bakasha no kumwirukana ngaveri hari yaranga ati mwame hayobore hose paparanga mwaka hari nubigeze vanga hano twa turango bitsa no ufunzwe manza ari papa Pio ni bari bacu ni bari uwa 9 no rakanga yaba ati hano ngemba ndi mfungwa ya Vatican bari mwambara bwa bushozi yayo kwa kuri ko kuyobora za papa states zo barazi mwambara kugeza mu 1929 ubwo cyongeye ku oya mu 1978 1878 nibwo ubutaliyani bwongeye ku byafisa nkaho byatuje ibyo bintu papa yongera asa n'uyoboye ariko bwabahangaye bwe ntabwo na za leta asa nk'ataziyoboye kugeza ubwo mu 1929 papa noneho bamushingiye agahugu ke Mussolini na n'undi mukaridina bitaga Gaspari bakora icyo bita Lateran Treaty byo guhereza Vatican kuyigira etat souverain state kuyiha ububasha ikigenga nk'igihugu igakora ibyayo kwibyumva bayihaye n'impozamarira ya miliyoni 90 niba ari na zingahe z'amadolari zo kuyimpozamarira kubera za leta yambuwe nibwa butegetsi bwa mbere kuva icyo gihe rero umva hashize imyaka irenga nonese yari yarabuhawe nande izo leta izo state papa yayoboraga yaraziyaze hawe na cya gihe bakirangiza wamperera akirangiza kwemera kiliziya k'idini ry'igihugu papa yari biciye hawe nayo byo kuyobora n'icyo gihe bimarana igihe nyine ntakarendwa igihumbi none habantu buri iyo myaka igihumbi yarabiyoboraga none icyo gihe rero kugira ngo wumve ko bya biri na serie atari ibintu atararambirije ku by'imana cyane ntabwo yabaga ni Vatican buriya yaziyoboraga atabi Vatican yabaga ahantu muri Paris bita Lateran Paris ni hakurya ya Roma ihagaze Roma ni hakurya yaho ihagaze Roma mu mugi rwa icyicaro cye cyari kiriho yamaze iyo myaka irenga igihumbi ayoborera kiliziya ayobora n'izo leta buriya buri Vatican ntabwo ahamaze n'imyaka myinshi pe kuko numva nko mu arangije kuhava niho hajemo ibintu by'imyigaragambyo ibintu bya politike papa nava abapapa baranimuka bava mu 1309 barimuka bava ni Roma bajya mu Faransa bitewe n'uko umwami byaje mu umva politike yahozemo umwami wa Faransa witwaga Philippe aravuga akoresha nyine ntiyumvikanaga n'ubutegetsi bw'abantuzi bw'abaroma bw'abataliyani none hakoresha buryo ki yivanga mu matora hajyaho papa w'umufaransa uwo wita papa Kerema yamubwiye ati niza gufasha utsinda amatora none hari kuzahita ufata icyicaro ukimure kive i Roma kijye mu Bufaransa aranatsinda koko ahita akemura ubwo umuntu yakwibaza kubera icyo Bufaransa bwarwaniraga ko icyicaro cyiza yonyine icyo gihe nticyagiye Ubufaransa bwari bukomeye buri gushaka bwari bukomeye buri muri leta ikomeye yo gushaka gufata ibindi bihugu noneho kuko kiliziya yari ifite ikivuze mu miyoborere y'ubwami bwose bw'i Burayi izibaga ifitemo ijambo papa urumva ko nimbaga ari meze nk'umwami rabwe hari leta yayoboraga n'ubufaransa kuba afite akaboko mu butegetsi bwo kwa papa umva hari ibyo yashobora kwigarura mu baturage byari kuborohera kuba convinced n'idini bagafata bari kubumvira ahantu papa yayoboraga bari kuyoboka abafaransa n'izindi nyungu zitandukanye za politike n'ubwami bakabafasha no kugwa ku bwami bari bahanganye n'u Faransa bw'Abadage bw'Abataliyani bari kwifashisha papa agiraga n'ingabo abantu bamushyigi b'ingabo kurumva bahita bajya Avignon ndumva baramaze imyaka irenga hafi 70 cyangwa 30 n'umwe cyangwa 70 nase ubwo bitandukanye he nayo mwe bushize watubwiye ko papa yigeze guhunga akava i Vatican papa guhunga ka Vatikani abenshi ibyo byabyiswe n'abakristo ko ari uguhunga icyicaro guhunga Imana kuko impamvu ibyo babivuze nyuma bari kubegereranya n'ibyago byabaye papa ahubwo yanze guhunga nyuma yanze guhunga ariko impamvu hari aho bavuze ko yaje guhunga ni uko uko kwimuka icyicaro
kwimurira icyicaro Avignon byakurikiwe n'ibyago byinshi muri kiliziya no ku isi muri rusange. Bavuga ko abantu abakristo banye bakavuga ko papa yahunze barabara papa batara abantu b'Imana bahunze icyicaro cya kiliziya gitagatifu ba kuko ibyago hateye ibyago byinshi abantu b'abakristo batangira kubyita gutyo muri iyo myaka Avignon niho hateye icyorezo kirimo cyiswe urupfu rw'umukara Black Death cyacyorezo cyishe abantu benshi Burayi cy'ubusheta cyateye icyo gihe bakoze ibintu bidasanzwe icyo gihe Avignon cyambere bakoze impamvu bakoze ibintu bidasanzwe no kwita ko bahunze Imana habaye ba papa umuntu barindwi Avignon ariko wa karindwi niwe waje kubihindura asubiza icyicaro i Roma habaye ba papa barindwi mu papa barindwi harimo babiri umwe ari onkere wundi harimo abapapa bavugurujanye ku bintu bibiri umwe akemera ngo hari uzajya mu ijuru ngo ushobora ngo kuba umutagatifu utarajya mu ijuru ndatuzi waba umutagatifu wagiye bavuga umwe arabyemeza umusimbuye akabihakana umva ibintu by'intambara niho hari n'umupapa wa Papa Karemani wa gatandatu yagize umukaridinali umwana w'imyaka 8 ari kardinali avugira umukaridina afata umwana w'imyaka 8 amugira umukaridinali haba ibintu hariya bidasobanutse kugira ngo abantu babyumve gato mu Rwanda twagize umukaridinali seje ubundi ranka 2020 ngira ngo kardinali Kambanda se wari ubaye uwa mbere kuva u Rwanda rwabaho n'ubwo we wakoze amateka ariko papa yarifashe fata umwana w'imyaka 8 n'iminsi ibanza y'icumi amugire kardinali habagaho ibintu noneho abo bapapa bose ko bakurikiranye ari barindwi bose bari abafaransa bose bari abafaransa ariko ni icyo gihe nyine ingoro mbese bari barimukiye mu bufaransa okay noneho hari umupadiri wari uriho icyo gihe hatera icyo cyorezo cyitwa nani umupapa cyitwa urupfu rw'umukara we yaravuze ati ibi bintu abantu bose bapfuye bishwe n'iki cyorezo ibyaha byabo barabibabariwe bagiye mu ijuru nuko n'uwapfuye atihannye yarababariwe ati barabibabariwe n'uwese bishwe n'iki cyorezo ubwo ni mu izina rya papa gusa urumva nyewe harya kera giherega yumva yabaga afite ububasha bamwemeraga afite ububasha nk'ubw'Imana icyo gihe yafataga nk'umuntu ufungura ijuru nuko rero inuza yaje kuba kwinjira muri politike numva ko Vatikani ntaho yigeze itandukana na politike kuva icyo gihe kugeza noneho igizwe state ikwayo muri 1929 byanyabye ikaba sovereign state nuko bavuga ngo ubu ngubu Vatikani iri imbere mu gihugu mu Butaliyani ikaba no muri capitale y'Ubutaliyani Roma nkuvuga ngo Ubutaliyani nta bubasha buyifiteho barumvikana ntabwo yabazana n'amategeko yo mu hari amategeko amenye namwe bahuriraho kubera ko hari abakozi benshi baba bakora nk'Ivatikani baturuka mu Butaliyani bw'inyuma ubwo urumva niba ari itegeko ry'umurimo ndashobora kubagenga bati ntabwo wahohotera abaturage bacu kuko hari ibyo bahuriyeho urumva ntabwo bahanganye hari ibyo bumvikana tuzi ko igihugu kigira kigiye gifite inzego zicyubatse nimara parliamenti nimara abasirikare nimara polisi nimara ministeri runaka ibyo ngibyo Vatikani irabifite Vatikani igira twavuga ko ifite nk'urwego nka rumwe ifite papa ni ugena uko raba nk'imiterere y'inzego zo tugira mu Rwanda utegetse ibi legislative ushyiraho amategeko si abadepite bariya urwo rwego mu Vatikani rugizwe n'abantu barindwi wenda ni batandatu n'ubakuriye wa karindwi ubwo bagira ubwo reka twavuga ko bafite abadepite barindwi bakagira executive mu Rwanda ubwo ni abaministri nk'abaministri ntabo bagira umwe umwe ni ukuriye b'abantu b'abantu ku isaba depute batandatu abo bose kandi bagenwa na papa bivuga ngo papa ni byose byumvikane n'ubundi abo bari muri katolike
cyangwa se bafite inshingano bakora muri idini naba kardinali naba kardinali nubwo hariya nta muntu wakora yatari umugatoreka naba abantu barinda papa utegeho makuru umugatoreka nubwo ngo abamurinda nabo bafatwa nk'abapolisi n'abasirikare Vatikani bundi Vatikani nk'umugi kuri akuntu izengurutswe Vatikani City izirindwa n'abapolisi b'Abataliyani baba yizengurutse ariko b'imbere mu gihugu b'imbere mu mugi ifite aho bita Garde Suisse cyangwa Swiss Guards barinda papa bakarinda n'abandi bakozi biba mu Vatikani n'imbere barana abantu bashyizweho kera na papa Julius wa kabiri mu 1506 kera baje yarokwitaga abasuwisi b'amasenarizi bo kuza kurinda za state za papa state nakubwiye noneho muri amasenarizi nimwe yaje gukuramo nabo kumurinda abaje pepe mese bara abaje pepe bakomoka he bakomoka mu Butaliyani barokwisi cyo kitwa ubusuwisi tuvuga ngo barokwita mu ngabo z'abasuwisi ubwo byaba bihuye kubera ko mu bumenyi bucya mfite wenda nzi ko ubusuwisi ni igihugu kitayemerewe kugira ingabo oya kirazigira abasuwisi bagira ingabo ariko ntago zibereye kurwana ngo zirinde ubusuwisi abasuwisi bagira ingabo zo kohereza kurinda amahoro ni nkeya zo kohereza kujya kurinda amahoro kubungabunga amahoro hatandukanye bo ntago bafite ingabo zo kuza kuryo barwana nabo bateye bafite ingabo zo kohereza kujya kubungabunga amahoro ku isi abo rero ingabo abantu bafite basic training muri izo ngabo z'abasuwisi nibo horisi ni buri abayobozi bwa papa jurisdiction ni ukuri akuntu buri abayobozi bwa papa nyine bwa Vatican nibwo bujya kumvikana na guverinoma ya suwisi bati mudutoranyirizemo abantu bafite imyaka iyi n'iyi ni agacucu 83 hariyo bafite uburebure bwa santimetero 174 aribo bagufi bafite imyitozo ya gisirikare b'abagatolika kandi b'abagabo mu badutoranyirizemo baze bajye muri Garde Suisse buriya bafite biriya bintu bimeze nk'amacumu ariko burana twabucura ngo babatwibitsemo hariya utabasha kumenyera bagira ngo ntago bakora sada none se nka Vatikani nk'igihugu sibyo kigira passport yacyo ku buryo kirayigira ku buryo ari igihugu nyine cyujuje ibyo bintu kirayigira kigira na internet poto yacyo kigira televiziyo yacyo kigira na telefone yacyo ni igihugu kigira na ibigo byacyo za rege zabo doko ni ikigo none se ahubwo ntihene amatsiko bagira Rwanda Revenue barasoresha ntabwo basora Vatikani ntabwo isora Vatikani iri mu bihugu niba atari nacyo gihugu cyonyine kitemere gutanga financial data muri IMF ntabwo cyemeye gutanga muri IMF ngo twiyinjije aya byakareka nta muntu uzi budget ya Vatikani ntawe uyizi ububasha babukura he ubu ni uko babyumva kuko noneze nta nganda zibayo sibyo nta buhinzi bubayo nta bworozi bubayo uko bibonera amafaranga kwabo ni ibintu wabyita fomo ni ibintu byo guprinting ibintu n'ibintu byo kugurisha amashusho ni ibintu by'ubukerarugendo ni ibintu utagenda ubabwira ngo bizinjiza ya ngo bipredict ngo bizinjiza ya n'ibiki ni ibintu by'impano byo gusura papa kamwa n'ahantu papa ajya kamwa ibyo bintu wabiprediktinga ngo urabikorera financial statement ubwo papa none se buri muntu wese aba yemerewe kugerayo cyangwa hari tuvuge nk'urugero ndi ndumu isilamu cyangwa se ndumu ADPR cyangwa se muri dini runaka ndi gushaka gukora nk'ubushakashatsi wenda runaka nemerewe kujyayo ujyayo haraho ujyayo haraho wemerewe kujya bitewe n'urwego akara naho utajya ariko ujyayo buri muntu wese yajyayo hakora ubushakashatsi bwanjye mu buturiste ujya uri umushakashatsi bajyayo rwose ubu byarafunga ntabwo ari nka kera ubu ho bajyayo bose bajya ushaka gukora ubushakashatsi ujyayo mu bintu byo kwiga ushaka gukora nka PhD mu bintu runaka bari mu bafite library ya mbere ku isi na library yewe ikoreshwa inzu y'ibitabo bari mu bantu ba mbere bafite ahantu habitswe ubumenyi bwinshi ku isi bivuga ngo kujyayo biri open hari zero open ariko hari open none se tuzi ko mu buryo bwa idini ya katolike abayobozi bayo cyangwa se abapadiri abapapa abakaridinali abasenyeri
ntabwo bemerewe kubyara. Vatikani yabituwe n'abaturage bayo. Vatikani ituwe n'abaturage bayo. Kubu iyo ukoreye yo iyo hari imirimo ushinzwe yo bagubwe n'igihugu bwawe. Yego. Cyangwa se ushobora kuba wagiyeyo wenda unatwite ukaba hari imirimo ushinzwe y'utwite, bishobora kuba babayo n'abagore rege Vatikani. Habayo abagore nka 30 cyangwa 35 ariko babayo. Ushobora kuba yo hari indi mirimo ushinzwe ari nk'umuhanga mu bintu runaka urimo urakorayo ukababyareyeho umwana ahita abayiswe umuntu w'i Vatikani. Bivuga ngo babayo abantu harabwenegihugu, abantu bafite ubwenegihugu bwo kuhavukira cyangwa se ubwenegihugu bwo kugira bwo kuhaba kubuhabwa bitewe n'imirimo ufiteyo. Wenda tuzi ko ifaranga rikomeye cyane mu Burayi ni yero. Wenda hari ibihugu bimwe na bimwe bigenda bikoresha amafaranga yabyo. Vatikani ikoresha ayo mafaranga mu butegetsi bwayo. Vatikani ikoresha iyero. Iyero ariko yatangiye kurikoresha muri za bibiri, za bibiri. Ubundi yakoreshaga irira. Ifaranga ryitwa irira ni kimwe ry'Abataliyani bakoreshaga. N'ubu banza bashobora kuba kirikoresha, ariko iyero ni ryo faranga ribahuza mu bucuruzi busanzwe. Aho bizwiho kubakoresha ibiceri cyane. Bara Vatikani ngo ni ahantu hiba hibereye ibintu by'ibiceri ngo bajye banabigurisha. Ibiceri ibintu ngo bibirije amafaranga. Ntabwo Vatikani ngo babyize ibyo kugura ikintu ukajyana ibiceri. Ibiceri. Ngo babyemera kupi. Ibiceri by'amayero, by'amadolari, ibyo nzi ko babyita amasenti. Ibindi byo ni ibiceri. Ni coins. Vatikani muri ubwo buhangange bwayo. Itewe yatabarwa n'iki? Itewe yatabarwa n'Abataliyani. Bo nta masezerano bafitanye yo gutabarana kuko yo ni leta iri netre. Ntavuga nta hantu bogamira nyine, nta bintu byose karigira ntaki. Kuko izengutswe n'Ubutaliyani, rumva kugira ngo yigereho waba wagize wateye igihugu cy'Ubutaliyani. Bivuze ngo wayitabara. Bigeze no kuyirasaho mu ntambara kabiri y'isi. Yigeze kuyirasa kuko yigeze gufatwa n'abanazi. Abanazi iriya RAET bari abongereza n'abakibashe kurwanya abanazi bahanaga ibisasu byanashenye igice kimwe kiriya ngoro ya Bazilika Mutagatifu Petero. Twari tubonye ikoresha mu butegetsi bwayo ikoresha amayero. Uvuga ngo iyakoresha ibigura, ibigurisha, hari ibintu ifite igurisha, uretse wenda nk'ibintu y'ibyo bintu biri turisitike. Vatikani ntabwo nta kintu ifite exportinga kuko nta nganda igira. Nta ruganda ruhubatse. Ni uvuga ngo ifaranga irikoresha kwa kugura, iyo iri kugurisha no kugura. Iri kugurisha, hari kugurisha ariko bitari uwa exporting. Kugurisha ni kwa kundi wenda ukagurayo serivisi. Ushobora kuza wenda ukabona nk'igishushanyo, ni naho wenda ukaba bakikugurisha. Ushobora kuza gupurintinga yo, bari mu bantu bafite amacapiro meza ku isi. Ushobora kuza kugurayo ibiceri nk'uko nakubwiye. Ushobora kuza gukoresha za ntuza za amaposta yabo, bari mu bantu bafite amaposta menshi akora neza. Ushobora kuza gushakaho serivisi y'ubukerarugendo se rikoreshwa muri iyo transaction. Bagira na banki, reka bagira banki ya Vatikani. Ubwo tumaze kubona nko mu bikorwa remezo runaka igenda igira amabanki, ibyo bintu wenda by'amacapiro. Iyo banki niyo yonyine ku isi ifite ATM ikoresha ikiratini. None se kumva ari ibikorwa biba byarira amafaranga kubera iki batasora, kubera iki batagira sisiteme zo gusorera nk'izo serivisi baba bakora? Niyo ninde babasoresha bo ubwabo muri sisiteme yabo ntabwo bagira Vatikani Revenue Authority yabo ibasoresha kuko nta bintu bafite bavuga ngo hari injira ibi. Uretse ko wenda bisigaye nabonye Amerika yarabyivanzemo, Amerika nayo simbizi yabyivanzemo ngo hari uburyo ngo habemo igenzura ry'amafaranga, hazamo iperereza n'ibiki. Ubungubu uyu papuro iho atangiye kubishyira ku murongo ibintu by'amafaranga i Vatikani, ariko ubundi amafaranga bayakoresha uko bishakiye kubera bafite amafaranga menshi bitangiye kuzamo n'ibintu mpuzamahanga. Kuko batangiye kwagura ibikorwa, hari ibikorwa bagura hanze ya Vatikani, nubwo hatangiye kuzamo n'ibintu mpuzamahanga. Bityo rero hatangiye kuzamo, hari abantu bagiye n'abasikaridore ariko bise bari kuburanishwa ngo bariye amafaranga, niyo muri za Australia n'ibiki, sike biza mu bintu
by'intuzi uyu papa niwe uri kubivugura urwego rw'imari ariko rwitaho cyane byari ibyo guterera iyo ngo amafaranga nayo kwa papa ayinjiye nta kibazo byatangiye kuza ibintu byo kuvugururwa bari kurwanya iriya cya money laundering tubona abapapa bamaraho imyaka myinshi runaka haba hari igihe kigenwe mu papa amaraho akavaho gahereza undi papa buriya butegetsi bwe babwita sacerdoto monarchy nivuga ngo ni monarchy sacerdotale ni ubwoko bw'ubutegetsi bwa theocracy aho urazi ko monarchy ari umwami umwami ava aho arukapfuye nivuga ngo ubutegetsi bwa papa ava aho arukapfuye cyangwa yeguye kwegoraho ntibikunze kubaho ava aho arukapfuye ava aho arukapfuye ni ubwoko ngo uyu mupapa ariyo ni uwo muri Argentina ni uwe azavaho avaho nyine avuye iyo atakishoboye kuyobora ntabwo wenda ni uburwayi cyangwa ubusaza naguma bw'abashoboye mu gihe agihumeka abashoboye keretse yego yadashoboye aregura ariko urumva ni dictature iyo ntabwo ari dictature ni ko ubutegetsi bwabo bwubatse ntawe baryisha inama ni ko bwubatse wari utubwiye ngo banki yabo ngo ikoresha ngo ni kiratini ni oya ntabwo ari banki yabo ni ntuza ni ATM koreshwa ikiratini niyo yonyine kugikoresha ku isi none se umuntu uri i Vatikani abazi icyo kirimi ku buryo wenda abasha kuaccessinga nk'umutungo we afite kuri banki ku buryo yabasha gukoresha ATM card akabikujeho ariko buriya wasanga ifite n'urundi rurimi ku buryo wemerewe guhindura ugashyira mu cyongereza ariko umuntu uri Vatikani se ujya kubikuza faranga kuri banki yabo kugira ngo ni umuntu wese nabihaye imana se batazi ikiratini ni bangahe Vatikani rega abaturage bayo nka 90% ku ijana niba atari hafi ya bose nabihaye imana bose nabyo birumvika bose nka Vatikani se cyangwa iki kubera iki kubera iki tuzi ko abakristo sinzi niba ari byo wenda baraza kumusohora abakristo hari batangiriye muri za Isirayeli za Yerusalemu kandi abakristo benshi cyane cyane bakomoka ku matwara ya za Roma kubera iki atariho hashinzwe nyine nk'icyiciro gikuru cyaba cy'abakatolike iyo za Yerusalemu ntabwo benshi abakristo dushaka twavuga ko batangiriye Yerusalemu kuko niho habaye ibita konsili ya mbere yewe iri no mu byahishuwe yayibawe na Petero bo ariko abakristo nk'abatuzi ba omba abakristo Yesu arangije gupfa intumwa ze zaregeranye ngo zige icyo zakora nyuma cyagihe nyuma yuko arangije kuzihayereza ngo umwuka wera bagatangira kuvuga mu zindi ndimi buri ntumwa yagiye bagiye berekeza mu bice bitandukanye aho berekeje hose ariko uwitwa Petero na Pahuro berekeza mu bice by'i Burayi ubwo ni Burayi noneho uwitwa Petero nyirizina we yerekeza i Roma yerekeje i Roma rero Roma urazi ko twatumye mu gihe cy'ubutegetsi bwa Empire Rome we n'abagenzi be batangira kwigisha iyobokamana rishyashya risimbura ry'abapagani ryari ryisanzwe ryibereye aho Roma bisengeraga ibigirwamana byabo donc Petero nk'umuntu wari ukuriye Yesu yavuze ngo azubakaho itorero rye aho yerekeje niho byarangiye habaye icyicaro kandi ibintu byumvikana kuko we bajya no kumwica cyagiye bara abami b'abapereri b'abarumene bahohotera abakristo kubera iyo myemerere bari kuzana myemerere ngo yari irimo ngo ibintu ngo byo kurya ngo umuntu kurya umubiri bakanywa n'amaraso biriya bintu bajya bavuga mu kereza umubiri wa kristo n'amaraso baragishinjwe koko baragishinjwe abantu bajyaga kubumviriza bakumva bari gutura igitambo cy'ukariziya ngo ni umubiri wanjye yari amaraso yanjye ngo muryeho ngo mujye munyibuka agahita bajya kubwira umwami bati noneho ibintu abantu badukanye ibintu ngo bari kurya umubiri w'umuntu ngo bari no kunywa n'amaraso ye icyo kintu rero ari bwo kintu yabahoye cyane abantu ibintu banzaniye mu baturage ni ibiki ubwo rero Petero ahantu yapfiriye
niho haje hiro turuvye haje kuba icyicaro cy'ubukirisito kuko bajye no kumubamba yaravuze ngo ntago mwambamba nkuko mwabambye Yesu yabambagacuramo baramucuritse hariya haribuze hano bamucuritse ni hariya hubatse kiriziya bazirika usha iyo reba hari ahantu kubwe hari gishonga hari oya hari iriya sakas hari ahantu babyeneraga iriya jaride iraserikire ya baraba bakarigira uzagura zari ba Vatikani neza uzabona hashinzemo hari inkoni ishinzemo inkingi ishinzemo iri rubuga rwa Petero impamvu barwitiriye Petero bavuga ko ari umwe yabanje yabambwa akurwaho ashyingurwa hari aho batsekereziye hari ahantu rero hashinze iriya obelisk ni iriya nkingi ihagaze obelisk ni iki obelisk ni inkingi kera mu bwami bw'abanyamisiri bashingaga ibwami kwa farao bari kwerekana ubuhangage bwabo ku bwami bwabo usomba bundi bwose iriya rero ishinze hariya i Vatikani ishinze ngahantu hashinzwe igiti babambyeho Petero amucuritse iriya rero yazamwe muri za 40 pere yaye muri za 40 nyuma ya Yesu ivanywe mu Misiri eliyo filisa iyo Misiri iva izanywe na Karigira iriye pibri ipima toni 350 noneho bayizana bwa mbere bayishinze muri ya jaride ese byatangiye gute kugira ngo bayikure kwa farao mu Misiri yisange nyine noneho yageze i Vatikani nta mirwano yabayeho byaje bite ubwami bw'abaroma empire rome yategetse isi myaka irenga isi yo mu gihe cyabo nyine bo bavuga ko bafashe isi rwose shobora kuba isi bumvaga kirangirira hariya bumvaga ko bateye bayobo bafashe isi mu Rwanda ntago bahageze bo empire rome ifata icyo twakwita isi y'icyo gihe uko babyumvaga bafashe igice cya Misiri bagiye kuharwana bafata ubwami bwa Misiri bahakuye buri ibintu byinshi dushobora kuzakoraho ikiganiro uburyo imirage myinshi y'isi yavuye mu Misiri noneho kira kirango cyitwa obelisk cyangwa iriya nkingi yabaga mu mujyi inyimbo barabigiraga cyinshi cyane cyane habaga hari imana zo mu Misiri cyangwa se hari ingoro z'ubwami bahashyiraga kiriya kimenyetso cyerukana ubuhangage bona icyo bitaga nk'ibendera rya ubuhangage bwa Misiri iyo babonaga hashinze inkingi reshya kuriya yubatswe ikoreshwa amabuye y'agaciro n'ibiki yabaga ari ibintu biyakana ubuhangage bwa kiriya gihugu noneho Karigira agiye kurwana mu Misiri yari umwampereri wo muri kiriya gihe kinyejana cya mbere umpereri w'Empire Rome irankingiye yikoreza abagabo rero baza bayikoreye bayishingura kwa farao umujyi wa Leopolis baza kuyishinga hehe mu busitani bwa nyina yari yarubakiye munsi ya Vatikani muri base ya Vatikani ho Vatikani esa nk'ahitangiriye kari agasozi ka Vatikani ubusitani bwa nyina cyangwa se yigize nk'umutako w'ubusitani bwa nyina kugira ngo abantu babye bibwiraho buri ya sakasi nyina yaratangiye kubaka noneho nyuma yaho Vatikani irangije kubakwa mu gihe neza kuvugururwa iriya ngoro iriya Saint Basilica Saint Pierre irangije kubakwa neza kuvugururwa ikagirwa inzu nta mvango ni rwo rusengero nini ku isi irangije kuvugururwa hese buri rusengero nini ku isi na nubu igihe kuva mu 1515 gutyo 15 hafa aho abapadiri bariko tureba batubwira bakajya baduha n'inyunganize ku bindi twavuze ndore nibo babizi cyane nibyo twe turuvuga ibyo batwigishije ariko bo babizi cyane batubwira igihe Vatikani iriya Saint Basilica ya Saint Pierre yavugururiwe niho bahise noneho bazana iriya obelisk bayishinga muri rubuga rwitiriwe Petero rubuga ubona imbere ya kiriziya rura rujyamo n'abaturage benshi cyane benshi iyo papa yasomeye misa hanze bayishinga hari hariya niho abantu bakeka ko ngo haba harabambiwe Petero acuritse hari hakaba ari naho handi haguriwe nuza sakasi ya Nero amwe yiciye b'abaturage bahowe Imana ba Kristo yiciye abakirisitu ubwo rero ishinze hariya nkuko nakubwiye ipima toni 350 n'ikirango cya Vatikani kugeza ubu nyine
abantu bagiye Vatikani nacyo bashatse kukireba. Bayikuye mu Misiri maze imyaka 3000 ishinze kwa Farawo. Imyaka 3000 hoteranya n'igihe bayishe udoko uteranya n'igihe bayikuye mu 40 cyangwa mu kinyejana cya mbere uteranya n'imyaka ishize. Umva gihe kubanza abana beshe mwana barabatipe ibintu by'imyaka ushobora gusanga barakakubwira ngo kiriziya ngo ibi bintu ngo bimaze imyaka iyi n'iyi n'iyi. Amateka aba yaranditswe erega abantu kera barandikaga buri abanyamisiri bari mu bantu banditse cyane. Inyandiko rero ziri mu Misiri abantu bajya gusura za piramide hari basangamo inyandiko zanditswe zivuga amateka ya Misiri ya kera mu myaka 5000 ahubwo mbere y'ibyo 3000 ndi kuvuga abantu baranditse. Dushobora kuvuga amateka tukayavuga menshi cyane ariko wenda nyemerera tuze gusoreza ahangaha kugira ngo wenda dukumbuze n'abantu pariti ya kabiri niba bashima cyangwa se babona ibyo uri kubasesengura cyangwa ubumenyi uri kubungura ari byiza niba byandikeho muri comment watubwire n'ikindi kintu wazagarukaho ubutaha. Sinzi niba ari ahangaha twasoreza kugira ngo abantu bakomeze ubatere n'amatsiko. Katuwe dusoreje aha gusa twibutse abantu ko ntabwo ibintu turuvuga biba birangiriye. Hari ubumenyi ufite ku kiganiro twakoze byandikaho hasi, ikibazo ubaza cyangwa ibintu wumva tutabyumvise kimwe byandikaho hasi, nzaza nkubwira igisubizo uko mbyumva. Nashimira abantu badukosoye ku kiganiro cy'ejo, hari ibintu bagiye batubwira kirane cyo nicyo bita kuganira. Murakoze rero. Iki ni igice cya mbere, ntabwo turangije Vatikani na politike mbere y'uko twinjira ku idini gatolika.